Ibihe byiza kuri mwe mwahisemo gukurikira televiziyo Rwanda, turabasuje tunabaha ikaze ku kiganiro Menya Wirinde, ikiganiro cy'ubuzima kuri televiziyo Rwanda. Uyu munsi tugiye kuganira ku bubi bw'ibiyobyabwenge ndetse n'ingaruka zabyo. Menya wirinde ibiyobyabwenge. Ese ubundi kubera iki byitwa ibiyobyabwenge? Ni izihe ngaruka bishobora kugira ku ubikoresha cyangwa se no kubo babana, niba nabo ingaruka zishobora kubageraho? Mu gutangira mutwemere dutangirane n'uwabikoresheje, ndetse turanaganira n'umubyeyi ufite uwabikoresheje. Ese biba bimeze bite? Ese kubireka biroroshye? Amazina yawe? Ego, murakoze cyane, nitwa Rugamba Patrick. Watangiye ute, winjiye gute mu gukoresha ibiyobyabwenge? Ego, byatangiye mu birori. Twatangiye tujya mu birori tukiri batoya cyane, then haza kubaho infection yuko tuza gukenera kubikoresha kuko twabonaga ariyo title igezweho icyo gihe. Ego, ariko hanyuma naje guhura na Papas Rwanda ibasha kumandura amateka, ariyo mpamvu umunsi wa none ariyo mpamvu magaze ndimo ndavuga uko byagenze. Uwakoreshaga ibihe biyobyabwenge utekereza ko byakwangizagaho iki? Nakoreshaga itabi ry'isigara ndetse n'urumogi, icyo bita ganja, barakizi. Ego, icyo byanyangizagaho rero, urumva ntago waba wanyweye ganja ngo uri normal mu mutwe, ahubwo nyine hari iyindi mood uri mu indi mood station, ariyo mpamvu nyine bibasha no kukurotisha ibintu bimwe na bimwe, then ukisanga nyine mu yindi mood itandukanye niyo wakagombye kurimo kandi ukiri n'umwana, of course. Ego, ni izihe ngaruka wowe ubwawe ibiyobyabwenge byakugizeho, hanyuma uyu munsi wiyumva ute nyuma y'uko ufashe umwanzuro wo kubireka? Ingaruka ya mbere ni uko narasi ikizamini cya leta. Gute? Hari ku munsi dusigaje nk'iminsi ine ngo dukore examen national, noneho tuza gukoresha itabi ry'urumogi igihe kinini turi ku ishuri. Then mu ijoro ryabanjirije ikizamini cya leta twagiye guserebura nk'abantu basigaje iminsi mikeya ngo dusoze amashuri yisumbuye. Mu kujya guserebura rero twanyweye itabi ryinshi, then hanyuma yo kunywa itabi ryinshi amasaha aza kugira twisanga tutamaze kujya mu kizamini cya leta. Ego, hanyuma y'aho ngaho rero nibwo naje kwita nitekerezaho. Nyuma y'ibyo nawe urumva nta nyungu nari nkuyemo, ni igihombo. Niyo mpamvu nyine hanyuma y'icyo gihombo nanjye nifuza gutuma hatazagira undi muntu ukigwamo kuko nakiguyemo nyizi. Ego, byarakoroheye kureka gukoresha ibiyobyabwenge? Ntabwo biba byoroshye, ni urugendo rurerure, ariko burya iyo uzi icyo ushaka uragiharanira, kuko hari strategies nyinshi zitandukanye umuntu akoresha cyangwa se uburyo. Ushobora no kwiha wowe ugafata just nk'agapapuro ukandikaho 24 amasaha 28, ukavuga uti aka gapapuro ndaza kukavivura ari uko mbonye amasaha 28 arangiye. Ubonye utari bubishobore kubyishoboza, ushobora no kwifata ukifungirana ukabwira mu rugo ukababwira ati wenda niba ari ibiryo mubinshishirize munsi y'urugi, ariko ntimuze gutuma ngera hanze mbere y'amasaha 28. Iyo amasaha 28 yashoboye uwo munsi wihambiriye, kuko ni nko kwihambira. Other day cyangwa se undi munsi ntabwo ubasha kuza kwihambira, noneho ubigeraho ubyishoboje ntatari no ku mbaraga z'uko wabaje kwibika mu byumba. Ego, urakoze cyane. Murakoze namwe. Rugamba Patrick ati ntabwo biba byoroshye, ni urugendo kugira ngo ubashe kuva muri ibi biyobyabwenge, ni urugendo nk'uko nyine amaze kubidusobanurira. Byamugizeho ingaruka zitandukanye, harimo ndetse no kwibagirwa gukora ikizami cya leta, gutyo biba bimwambuye amahirwe mu gihe runaka. Twegereye umubyeyi wa Rugamba Patrick, nawe turi kumwe hano. Kugira umwana ukoresha ibiyobyabwenge cyangwa se unywa ibiyobyabwenge bivuze iki ku mubyeyi? Urabizi ko kurera umwana, ababyeyi twese twishimira ko warera umwana akagira imico myiza, ntibumve arangwaho n'imico myiza. Rero njyewe umwana wanjye Rugamba Patrick yigaga mu mwaka wa 6 nibwo bari bagiye gukora, nkajya numva abantu bavuga ko anywa itabi.
ariko njye simbyemera. Nyuma rero nanjye nza kubibona, akageza yabona yabaye nabi nyine, yasinze n'inzoga akazinywa akabivanga n'itabi. Ariko hagati aho ngaho ndamwegera ndamuganiriza, kuko papa we ntabwo yajyaga abasha kuvugana nawe. Ntabwo njyewe n'injye ubana nawe, ntabwo tubana na papa we. Ubwo rero turaganira, umwana ntabyemere na rimwe, nta munsi n'umwe yigeze anyemerera ko anywa itabi, ahubwo ninjye wamufashe. Nkajya ntekereza nka se mushyire, mpamagare ubuyobozi bwa polisi bumfashe, mpamagare bw'umurenge bumfashe. Mbese nyine birancanga, kubera n'iyo uri umubyeyi umwe biragoye. Nyuma rero ku ishuri nibo baje kubimbwira, ni Matera arambwira ati umwana wawe anywa itabi, mufatiye muri tuwarete. Nyuma rero nibwo yaje gucikiriza n'amashuri, ariko gusa nyine subiye inyuma gato mbona akenshi nka biriya bintu impamvu yabigiyemo byaratewe n'ikibazo gituruka nko kuri papa we, kuko papa we nta rukundo yigeze amwereka. Hanyuma uyu munsi ubona urugendo rwo gukira ruramworoheye, bimeze bite nk'umubyeyi iyo ubireba? Icyo nshimira Papasi Rwanda, icyo nyishimira ni uko kuva yajyayo yabivuyeho nta kibazo afite, kuko imico yose mibi yari afite yaragabanyutse, yarashize. Yarankubita, hari n'igihe yankubise, yabaga yanyweye ibyo biyobyabwenge akarwana agakubita mushiki we, kuko mbafite ari abana babiri. Mushiki we ukabona ntamwiyumvamo, nyine yamwegera agahita aterura agakubita, nanjye agakubita. Ariko kugeza izi saha yansabye n'imbabazi, nta kibazo dufitanye. Ni umwana wumva, uramutuma ibyo umutumye akabizana uko bimeze. Ariko ubundi mbere natinyaga no kuba namuha n'inote ya 5, kuko ntiyagarukaga, yahitaga yigendera akagaruka nko mu ijoro. Kugeza izi saha rero ndashimira rwose ko hari aho bigeze. Inama nagira ababyeyi ni uko kwicarana n'umwana mukaganira ni ibya mbere mu nshingano zacu. Ikindi nagiraho ababyeyi inama ni uko bakwegera Papasi Rwanda, kuko mbona ni umushinga mwiza ufasha abana. Umwana arahinduka pe, yabyinjiyemo nawe ukamufasha. Njyewe mbese nyine nta kintu nabona nabaha nkurikije uko umwana wanjye nabonye bamuhinduye. Turacyari mu kiganiro Menya Wirinde, aho turimo kureba ububi bw'ibiyobyabwenge ndetse n'ingaruka bishobora kugira mu mitekerereze ya muntu, kandi turifuza u Rwanda ruzira ibiyobyabwenge. Muri kano kanya munyemerere duha ikaze Denis Akandwanaho, akaba ari umufashamyumvire. Denis, twagira ngo utangire utubwira ubundi ibiyobyabwenge byangiza iki mu mitekerereze ya muntu? Ngira ngo n'ababyise ibiyobyabwenge barabisobanuye, burayoba nyine bigatuma buva ku murongo. Ahubwo tujya tuvugana na burage tukavuga ngo ntabwo biyobya ubwenge gusa, ahubwo buranashira bimara n'ubwenge. Imyumvire, imitekerereze, amarangamutima, amahitamo, ibyo byose bigirwaho ingaruka n'ibiyobyabwenge. Akenshi ababyeyi iyo muganiriye bafite cyane cyane wenda nk'abana bakoresha ibiyobyabwenge, usanga baba batari babizi. Nkawe nk'umufashamyumvire ukunze guhura na benshi, muraganira, akenshi wanagira n'amahirwe bakanahinduka. Ubona nk'ibimenyetso umubyeyi ashobora kubona ku mwana we, kabone n'ubwo wenda atarabizi cyangwa se yabibwirwaga n'abandi akagira ngo naba arimo gushaka kumwangisha umwana we. Ibimenyetso by'umuntu ukoresha unywa ibiyobyabwenge ni ibihe? Kenshi bamenya kubihisha, iyo bigitangira ntabwo bipfa kugaragara. Kenshi bigaragara byamaze gukura, ariko ikimenyetso simusiga ni impinduka mu myifatire y'umwana. Niba yari asanzwe ari umuntu usabana, ugasanga noneho asigaye yigunga, akakubwira ko yumva wenda ashaka kuba wenyine,
ibyo byonyine bikwereka yuko hari icyahindutse. Ikindi ahindura n'inzira, ibyo yakundaga bikaba bitakimushimisha. Ni umuntu wakundaga siporo ntagikunda siporo no kutiyitaho cyane, agatangira kwinegiregitinga. Ibyo ni ibimenyetso byakubwira ko haba hari ikibazo umwana wawe afite. Ahanini usanga ababyeyi nanone ku rundi ruhande ari naho binatuma ibyo ari byo byose nk'uwakoresheje ibiyobyabwenge ashobora kuba yabitindamo. Ni uburyo asa naho ahanganye na wa wundi ibyo ari byose wakamufashije. Reka turebe umubyeyi by'umwihariko ufite umwana ukoresha ibiyobyabwenge, yabimenye, akwiriye kumwitwaraho ati. Ndabibariza ko usanga ubundi ahanini umubyeyi agira tendansi yo gushaka guhangana na wa mwana. Ubundi umubyeyi yagafashije ati umwana, cyangwa se ufite uwo babana akoresha ibiyobyabwenge yakamufashije gutura urugendo bakwiriye kurugenda n'amabati. Bisaba kubigisha bombi, umwana akeneye kumenya n'umubyeyi akeneye kumenya. Ahubwo ababyeyi benshi mu gushaka kumufasha, igitsure ni ntabwo gifasha, ariko n'urukundo, ibyo bita urukundo, umwana abasha kukumanipira agakoresha bwa bufasha washakaga kumufasha, ahubwo bikarangira no kumufasha utamufashije. So n'umubyeyi nawe agomba kumenya ko igitsura ubwacyo kidakora. Ndetse hari icyo bita enabling, kuvuga ngo bamufunze, wagiye kumufunguza, yakoze ibintu bidakorwa, wamudefanze, washatse. Ni ukuvuga ngo umubyeyi niba ushaka gufasha umwana, umubwira uti ufite amahitamo yo gukora ibyo ushaka, ariko umenye no kwirengera ingaruka zabyo, kuko kenshi kumuporoteje ingaruka z'ingeso arimo bituma ingeso idahinduka ahubwo irushaho gukura. Ariko iyo ahanganye cyangwa agahura n'izo ngaruka zitari nziza z'amahitamo ye, bituma yisubiraho vuba cyangwa amenya ko hari ikibazo. Tujya tubona wenda nk'abagiye nk'iwawa, cyangwa se bari mu bigo ngororamuco, cyangwa se bari mu bigo bishobora kubafasha kuba babisohokamo, ariko iyo agarutse agaruka muri wa muryango, wa muryango umubona nk'ikibazo. Uyu mubyeyi amufasha ate? Kubera ko ndimo ndabibonera ko wenda tuvuge niba umurekeye ngo kiriya kigo kimufasha kimwiteho, rimwe na rimwe umubyeyi ashobora gutekereza ko hari wenda inshingano za kibyeyi yazirekuye. Uru rugendo akwiriye kurugenda amate, bombi bakwiriye kurugenda n'amabati. Mu by'ukuri nk'ababyeyi bafite abana baba baragiye mu bigo yaramaze kuba imbata burundu, abo kenshi nabo usanga bafite ibibazo bakeneye nabo ubwabo bufasha. So ntabwo ari ibintu wabagira inama, ntabwo ari igisubizo kimwe cyafasha byose, ahubwo nawe ubwe agomba kumenya yuko akeneye ubufasha bwa counseling, akeneye ubufasha bwa health education, bakamwigisha, bakamwereka urugendo rwo kubatwa no kubivamo. So icyo aba akeneye ni ubumenyi no kumenya kubyitwaramo, kandi hari abantu bafite ubuhanga bashobora kumufasha. Ni ubuhe bumenyi muri kano kanya bwamufasha ku buryo umwana yagerageza wenda kujya ku murongo, n'ubwo wenda yazamushakira ku ruhande abandi bashobora kumufasha? Biragoye gufasha umuntu udakeneye gufashwa. Niyo navuze ni umubyeyi agomba kureka iza ngaruka z'amahitamo y'umwana we zikagaragara. Noneho bishingiye kuri izo ngaruka niho yatangira kumubwira ati none ko bimaze kukunanira, ko birimo kugenda gute. Kuko kubimuhisha kutabizi ntabwo bikuraho ikibazo, ahubwo kirushaho kuba kibi. Ahubwo kubimubwira uti ndabizi, kandi ndabizi ko iyi nzira uganamo bizarushaho kuba bibaho koroha. Noneho ubwo bitangiye kukugiraho ingaruka nawe uzibona, dushaka ubufasha. So kugeza igihe initiative iri y'umwana, nta kintu wamufasha mu by'ukuri. Agomba kugera hahandi ni nko guhereza umuntu ukuboko ngo umuhagurutse adashaka kuva hasi. So agomba kubanza kwemera yuko ko akeneye nawe ubufasha, kandi cyamwemeza nuko abona yuko ibi bintu nubwo harimo ibyiza ariko ibibi bitangiye kuba byinshi. Ingaruka ubundi zishobora kubageraho, ingaruka zishobora kugera ku bantu bakoresha ibiyobyabwenge, izo twavuga za rusange, nubwo wenda hagiye hagonze kubaho iz'umwihariko. Twumvise nka Patrick wagize ingaruka y'uko yibagiwe kujya gukora ikizami cya leta, amashuri ye akabacikirije gutyo. Ingaruka z'ibiyobyabwenge bwa mbere nuko zigushyira mu kaga yuko wagira ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe uko urushaho kubikoresha. Ibyo ni ibintu kenshi bijyana, ikiyobyabwenge n'uburwayi bwo mu mutwe birajyana.
ndetse iyo ufasha n'umwana wenda akantu nari nasibutse ni uko ugomba kumenya yuko imiterere cyangwa imimerere y'uwo mwana itari imuhatiriza personality gukoresha ibiyobyabwenge. So kenshi utangira mu biyobyabwenge bikarangirira uburwayi bwo mu mutwe, utangira mu biyobyabwenge bikarangira utakaje icyerekezo n'intego y'ubuzima bwawe, ugatakaza igihe, ugatakaza productivity cyangwa se umusaruro. Niba ari ku ishuri amanota azagabanuka, niba ari mu kazi uzatangira kuza utinze, utangire kugira ibibazo ndetse no kukabura. Niba ari imibanire n'umuryango uzasanga na cya cyizere bari bagufitiye. So n'ingaruka zihera kuri wowe zikagera ku muryango bikarangira zigeze no muri society. Umuryango ukwiye kwitwara ute? Kubera yuko umuryango ushobora kuba intandaro yuko umwana yinjira mu biyobyabwenge, ariko nanone umuryango ushobora kuba wenda utabaye intandaro, ariko n'ubundi ntabwo bizabuza yuko za ngaruka bigeraho. Ari naho usanga wenda niba za ngaruka zatangiye kumugeraho cyangwa se niba yatangiye noneho kugira n'ibibazo byo mu mutwe, ashobora no kuza gutuma hari n'abandi baza kubigira bitewe n'uko bananiye kwakira imigirire ye cyangwa se imitekerereze cyangwa se za ngaruka zamaze kumugeraho. Umuryango witwara ute? Dufite ikibazo yuko abantu kenshi baragihisha, kumva yuko ibyo mu muryango nyine n'ibyo mu muryango bazamenya bate yuko n'umwana afite ikibazo. Noneho sinanze gusenga, nanjye ndabyemera kandi ndasenga, ariko hari igihe usanga gushaka ubufasha bwo kwa muganga ariyo option ya nyuma, yaramaze gukora ibindi byose. So umuryango ureke guhisha, ureke kumva, kuva muri denial no kumva ko ari ibintu bibi, ahubwo babyakire hakiri kare, biraruta gutegereza. Haba wenda hari ingaruka umuntu yavuga ngo zidasanzwe, kubera ko ahanini iyo harimo kuvugwa ibiyobyabwenge byumvikana nyine ubwenge buba bwayobye, bagira n'uburyo banabihuza n'uburyo umuntu ashobora kwiyambura ubuzima. Ego cyane, kuko nyine iyo imyumvire cyane cyane amadrug cyangwa se ibiyobyabwenge bigira impact, bihindura imisemburo. Umuntu naturally afite imisemburo muri we. Niba wishimye n'umusemburo runaka, dopamine n'urugero, niba ubabaye n'umusemburo runaka. Noneho kubera kumanipira iyo misemburo ngo wumve uguwe neza kandi ibintu bitameze neza, usanga kamere yawe yarahindutse. So urwo ni urugero rumwe rwatuma abantu bagira za depression cyangwa agahinda gakabije. Kubera iki? Watangiye ukoresha dozi runaka, ariko hari aho bigera ugasanga ntibikigufata. Nubwo wafata byinshi kuko umubiri warabimenyereye, ntabwo bikigufasha uko byagufashaga. Noneho ugasanga utangiye kugira izo manke, bikakuviramo n'ibindi byose. So icyo ni icyambere. Ariko n'ikindi nuko hari n'igihe utangira no kumva amajwi, kumva ibintu biragusunikira kugenda, kumva ibintu biragusunikira birakumvisha yuko muri wowe abantu bose barakwanga, kandi atari ko bimeze. Kumva uwo ubonye arashaka kukugirira nabi, bari no mu byabo ukumva barashaka kugirira nabi. So niyo mpamvu utinda muri icyo kinyoma cyane, byatinda noneho ikaba reality, ukageraho uvuga uti noneho nta gisigaye, abantu bose baranyanga. Cyangwa se kubera kwigunga cyane, kumva n'ubuzima ntacyo bumaze, ukabona nta byiringiro by'ejo hazaza, ugasanga no kwiyambura ubuzima ukibona utangira kugitekerezaho nk'ikintu cyakemura icyo kibazo burundu. Biroroshye kuva mu biyobyabwenge? Bituruka ku bushake bw'umuntu. Hari icyo bita rock bottom. Ntabwo byoroshye, ni urugendo rurerure cyane, ntabwo byoroshye kandi ntabwo bifite umuntu ubimenyereye. Ni urugendo ariko bitururwa n'ubushake bw'umuntu. Niba utarabirambirwa ngo urambirwe no kurambirwa nabyo, ahubwo ntabwo bizakorohera. Uzajya ujyamo kubera impamvu abantu bakugarukira, icyizere kigaruka, akazi kagaruke, ariko mu gihe utariyubakamo imbaraga wowe ubwawe zakubasha guhangana n'ibibazo bijya bituma uhungira mu nzoga cyangwa muri drug, ntabwo bizakorohera. So bigusaba kwiyubakamo wowe ubwawe coping mechanism, cyangwa se
ubushobozi bwo kubasha gukemura ibibazo, bwo kubasha guhangana na situwasiyo urimo, bwaba ari ubukene, kuko kenshi ubukene butuma abantu bajya mu biyobyabwenge, cyangwa se n'amafaranga, kutamenya kugera amafaranga. So iyo utarubakamo ubwo bushobozi ntabwo byagushobokera. Ariko kenshi ni urugendo rubasha gufata, bitandukana umuntu ku wundi. Hari ukomera akagwa, agakomera akagwa nyuma y'inshuro nk'eshatu agakomera burundu. Kimwe mu ngaruka bigira ni addiction cyangwa se kubatwa nabyo. Birashoboka ko noneho umuntu ashobora kuba yakira akongera akaba umuntu ushobora kwizerwa muri sosiyete. Icyo kibazo urakoze cyane, nakigusubiza biturutse muri nararibonye. Ngiye tuvugana ubwo buzima nabo baye mu myaka 17. Abambona wenda barabizi, nagiye ahantu henshi, Ndera n'ahandi hose, kandi nakabaye mfasha abantu nk'abo. Ariko nyuma y'imyaka 17 ubu ndi mu myaka 6 irenga, nta kiyobyabwenge, nta nzoga nongeye gusubiramo. Ariko no mu buzima bwa buri munsi mfasha abasore bafite ibibazo bene nk'ibyo, kandi ngenda mbona babivamo, bagasubira mu mashuri, abandi bagasubira mu mago yabo. Haba hari wowe bwawe hari ingaruka byakugezeho ibiyobyabwenge? Natakaje icyo gihe cyose cyamfanye ubusa, natakaje akazi, nari narize kandi mfite amahirwe, mfite future iri bright, biratakara. Imibanire n'imiryango nuko bimwe bigenda bigaruka, kuko abantu icyizere kigenda kigaruka. Ariko nanjye nari narageze kuri rwa rwego nyine ubeshwaho n'ibinini. Ugomba kunywa ikinini cya depression, ugomba kunywa rimwe na rimwe, ugatangira kumva ayo majwi, bakaguha antipsychotics. Ariko hamwe n'Imana, maze kwakira Imana ngakizwa nkayamanika, naje kuva ku miti. Ariko nari narageze nyine aho ndepanda ku kinini cya buri munsi. So byagize ingaruka ku buzima bwanjye, bigira ingaruka ku muryango, kuri famiye. Bari nka papa umbyara yarwaye indwara z'umutima kubera njyewe wagira hypertension. Bigira ingaruka kuri societe, ugasanga uriba, uhora nyine bakubona abantu bose bakumva nta mutekano bafite. So ibyo ni ubuzima nabayemo, kandi ntabwo nabwifuriza abandi. Turimo kwerekeza ku musozo w'ikiganiro cyacu, ariko iyo urebye sosiyete yacu, urubyiruko dufite uyu munsi ruri mu gukoresha ibiyobyabwenge, ubona hanini ikibasunikira mu biyobyabwenge ari iki? Abenshi urubyiruko bazize ikigari, abenshi bazize kutagira intego y'ubuzima mu mibereho yabo. Ukamubaza uti niki wakora, niki wiyumvamo, ugasanga nta purpose, nta ntego y'ubuzima afite. Ariko iyo wamaze kugira focus, ukagira intumbero runaka, ibindi byose bigukura mu nzira ubibona nka distraction, ukabasha, ntabwo bigukurura cyane. Ariko cyane cyane peer pressure nicyo kibazo. Inama wumva wagira urubyiruko, tumaze kureba izo za peer pressure, tumaze kureba uburyo ibiyobyabwenge byangiza, ni ihe nama wumva wagira urubyiruko? Urubyiruko inshuti zanjye rero, inama njya mbagira, abatarabyinjira njya mbagira inama yo kutabigerageza, kuko urabikinisha byo ntabwo bijya bigukinisha. Ubijyamo wumva bishoboye, ariko bikarangira nyine utakibishoboye. So we kubigerageza. Ababigiyemo nabo ndababwira yuko haracyari ibyiringiro, biracyashoboka yuko aho hantu wishize, njye ndavuga ni ahantu wafunguye, ni gereza aho wari ikinguriye, wifungiranamo, ni nawe ufite urufunguzo rwagukuramo. Icyo bigusaba gusa ni ukugira ubushake, ukamenya ngo ntabwo uri wenyine, hanyuma ugashaka abagufasha. Umuryango, kubera ko iyo turimo kureba ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge, usanga umuryango urwaye. Hari uko umuryango urwaye ukaba wasunikira urubyiruko gukoresha ibiyobyabwenge, cyangwa se undi wari wese ugize umuryango. Hari no kuba umuryango urwaye kuko ubabajwe no kubona umwe mu bagize umuryango arimo arangirika, ubwenge burimo burasubira inyuma, imitekerereze, imikorere, future cyangwa se imbere he arimo arahica. Umuryango nyarwanda ni ukudabifata nk'ibintu byoroshye, ahubwo bakabihagurukana, bakamenya yuko iki ni ikibazo, kandi utagikemuye rugikubita bizakugora. Kandi
ntiwumve yuko byagera ku bandi wowe bitakugeraho. Umuryango, inama nagira umuryango urimo amakimbirane ni uko ibyo ukora byose ntabwo bigarukira kuri wowe, ahubwo bigira ingaruka n'abandi, nk'abana bari mu rugo bakubona, n'abandi ushinzwe wakabaye ubera icyitegererezo, ahubwo aho kubabera icyitegererezo cyiza baravuga ati nta mpamvu nanjye yo kugerageza kandi mbona no mu rugo ni amahoro. Hanyuma niba hari n'indi miryango nanone ikunda abana babo, yakoze ibishoboka byose kugira ngo babashe kugira ejo hazaza heza, ariko bakabona kubera ibiyobyabwenge barimo gupfa bahagaze, ni ukubihanganisha mbere na mbere. Kandi nkakubwira ni we ureke ku enablinga, ureke, hari urukundo rutuma umwana yangirika kurushaho, ahubwo umureke ingaruka z'ibiyobyabwenge nizo zizatuma yitekerezaho akumva yahinduka. Naho ubundi wowe ureke kwicira urubanza kumva ko ntacyo utakoze. Nakubwira yuko Imana yamuguhaye iramukunda no kukurusha kandi imufitiye umugambi mwiza. Ngibyo rero ibyo twabashije kuganira na Denis Akandwanaho, umufashamyumvire muri Papas Rwanda. Aratugira inama ati nyaboneka niba ufite uwawe ukoresha ibiyobyabwenge wikwishinja, ahubwo umufashe. Uru rugendo ni urugendo bitoroshye guhagarika, ni urugendo bitoroshye yuko uwamaze kwinjira mu biyobyabwenge ashobora gufata umwanzuro, ariko nanone ni urugendo rushoboka yuko rwarangira akongera akagirirwa icyizere mu muryango mugari ndetse n'umuryango we bwite, kuko na Denis ubwe yitanzeho urugero, kuko nawe yari afite ahazaza, yari afite akazi keza, yari afite amashuri, ariko yinjiye mu biyobyabwenge ubuzima bwe busa naho buhagarariye aho ngaho. Ariko uyu munsi ati nabashije kumva ko nanjye mfite inshingano zo gufasha abandi. Tumushimire cyane, tunashimira Papas Rwanda, dushimira cyane namwe twabanye mu kiganiro Menya Wirinde. Mwari kumwe nanjye Ingabire Ejidi Bibio ndetse na mugenzi wanjye Nkusi James Alvin. Naho ubutaha.